Yes, ibihe byiza kuri mwese mudukurikiye muri kano kanya twizera ko mukomeje kugubwa neza ni nabyo tubifuriza umunsi ku munsi nongeye kuba ikaze kuri chaîne cyangwa se ku rubuga rwacu rwa Iris TV ndetse na iris.lw ushobora kudusura ukirebera zimwe mu nkuru zanditse ugasoma byinshi bitandukanye tubategurira mu buzima bwa buri munsi mu byandikirwa hano mu Rwanda bivugwa ndetse no hakurya y'inkiko zarwo hirya no hino ariko tukibanda ku biganiro tuganiriza abanyarwanda bikumvwa no mvura imirimo y'ikinyarwanda atari ko bitari ngombwa kare abanyarwanda gusa tubaye ikaze rero uyu munsi inkuru rero yabaye kimomo niyo nkuru ibyutse ivugwa cyangwa sinandikwa kuri page z'ibitangazamakuru bitandukanye ndetse byinshi bya hano mu Rwanda Mico the best umusore benshi baramaze iminsi bashinja ko adakora ubukwe ko atereka n'umukunzi mu buryo buri official bitewe nuko ubwo yaramaze gutandukanya na Acacia umunyamerika kazi bari bamaze igihe bakundana yari amaze iminsi acecetse bamwe bakavuga ati Mico urakuze ugeze mu myaka yo kuba watangira umuryango ukagira umugore nk'uko abandi bahanzi bagiye babikora barimo ba Tom Cruise barimo ba Platini ndetse n'abandi benshi mwagiye mubona n'ose mu minsi ishize bagiye bakora ubukwe ba Clarissa Karasira murabibonye ejo bundi Mico rero yamaze kwerekana umukunzi we bakundana ndetse bagiye kuzarushinga kimwe n'abandi basore mu bigezweho by'iki gihe yamanuye ivi aritereka hasi asaba umukobwa ko azamubera umugore nuko umukobwa nawe adatindiganyije aravuga ati yes ibi ni bimwe rero mu byo tugiye kugarukaho mu kanya mbibabwiraho uko byari bimeze ndetse nabereka byinshi bitandukanye ku mafoto y'uyu mukobwa ugiye kuzabana akaramatana Mico the best mukomeze mudukurikire mukanda subscribe mwinjira mu muryango mugari wa Iris TV reka nguha amasegonda nk'abiri atatu yo gukanda subscribe muri tugaruka twinjira ku buryo burambuye kuri iyi nkuru nk'uko nayibateguriye Tudatinze rero reka tugaruke ku buryo bwimbitse kuri iyi inkuru nziza ku bakunzi ba Mico the best inkuru nziza mu ruhando cyangwa se mu gice cya music cyangwa se music industry hano mu Rwanda inkuru nziza muri entertainment Mico the best yagaragaje ko yiteguye gukora ubukwe ndetse no kwereka umuryango mugari w'abanyarwanda ndetse n'umuryango we umukunzi we bagiye kuzabana akaramata wenda mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru mwakomeje kugenda muri aya mafoto y'uyu mukobwa nicyo nabanje guheraho mubanze mu murebe rwose murebe ukuntu asa murebe ukuntu ameze uyu niwe Mico the best yahisemo mukanya rero ndaza kukwereka amafoto ajyanye n'ibirori amashusho ajyanye n'ibirori by'uko byagenze ubwo Mico the best yashingaga ivi agasaba uyu mukobwa ko bazabana akaramata undi nawe atajyaje akavuga ati yes cyangwa se yazamubera umugore yes hanyuma rero amakuru rero twaherukaga kubijyanye no mu rukundo na Mico the best ni mu gihe muri 2018 ngira ngo niba nibeshye mu mpera z'umwaka wa 2018 bwo inkuru zatangiye kuba kimomo ko Mico the best akundana n'umukobwa witwa Acacia akaba ari umukobwa w'umunyamerika kazi uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kino gihe byari bishyushye ndetse Mico the best ubwe abishyira ahagaragara aravuga ati mfite umukunzi umeze gutya na gutya amafoto ye yajya ahagaragara wenda aragafoto hano dufite mwakabona twaza no kuzabashakira n'amafoto agaragaza Acacia ariko si ngombwa cyane amafoto akenewe n'aya Clarisse wamaze kumwemerera kuzamubera umugeni twe nk'abantu tumukurikira na hafi nk'abanyamakuru ndetse n'abakunzi be bagomba kubimenya ya Acacia rero barakundanye ariko ibyabo biza guhagarara ndetse biza kutagenda neza ni mu gihe Mico the best yari yemeje yuko ari umwe mu bakobwa cyangwa se umukobwa yahisemo nawe kariwe wazamubera umugore ndetse icyo gihe yagiye mu myiteguro ikomeye yo kuba yamusanga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo banoze umubano ndetse banategure byinshi by'ahazaza habo gusa nago byaje kubakundira
Icyo gihe rero baganiraga kuri murandasi ya kure ndetse no kuri telefone za Skype zateye za WhatsApp video call bakaganira bakanoza iby'urukundo ariko mu by'ukuri bari batari kumwe bari batari kumwe hano mu Rwanda rero kimwe mu bushobora kuba byaranateye itandukana ryabo hagati Mico The Best yaje gushakisha ibyangombwa kugira ngo amusange muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bisakuza nk'ibigorana nyuma rero donc iyo abantu bari mu rukundo ariko bategeranya kenshi na kenshi ari byinshi ari imbogamizi nyinshi bagira rero haje kuzamo imbogamizi Mico The Best atandukana na Acacia umukunzi wa umunyamerika kazi ndetse azana kubyemerera itangazamakuru yes ubu rero ari kumwe n'umukobwa w'ikizuzingereze nkuko mwakomeje kugenda mubibona akaba yitwa Clarisse Mico The Best yambitse meta Clarisse nyuma kandi yuko yaramaze kumwerekana mu muryango uyu niwe mukobwa rero yafatiye umwanzuro wo kuzatangirana nawe umuryango uyu muhanzi rero wamamaye mu ndirimbo zitandukanye nka igare ndetse n'izindi zishyushye ndetse yagize hit ikomeye cyane muri bino bihe bya COVID-19 ubwo yatangiraga yicaye handika indirimbo zikomeye abantu bararyohewe yavuze rero ko ari byinshi yakundiye uno mukobwa we Clarisse byanatumye yemeza kubara nawe harimo no kuba ari umukobwa w'umutima usibye kuba ari umukobwa w'umutima kandi ngakaba ari umukobwa w'uburanga nk'uko ubwe yabyitangarije muri kugenda mubibona ubu twinjiye neza mu mafoto yaranze bino birori bya birori byiza nk'uko bigaragara Mico The Best rwose yari yabiteguye neza indabo ziza zikoze zakozwe mu mutima afuka mu mutima hagati asaba Clarisse kuza mu biro umugore arabyemera hari abantu bake nk'uko mubibona gusa mu bantu bari bahari hari no muraperi Riderman agira ngo abantu muri kubibona hakaza numwe mu bareberere inyungu ze mu muziki ariwe Claude agira ngo nawe yari ari mu bantu bagaragaye muri uyu muhango Claude rero barakorana bya hafi ndetse muri no lebo babarizwamo we na Danny Vumbi y'umugabo bita Kintu donc byagenze neza byari byiza amafoto yari meza namwe mukugenda mubibona umukobwa yabyemeye yavuze yego Mico The Best icyo twamwifuriza ni byiza ati rero ni umuntu udasanzwe kuri njyewe nkuko aya bivuga ati kubera ko ni umukobwa w'umutima noneho byongeye akabona umunyaburanga ni umukobwa usobanuye byinshi muri njye ariko njye nakunze kurusha icyo nakunze kurusha ibindi ni umutima we Mico The Best yavuze ko uyu mukobwa yatereye ivi agira ubushishozi cyane muri we kandi ko umwaka ushize bari bari mu rukundo n'uyu mukobwa yambitse impeta y'icyizere aha Clarisse rero ntabwo asanzwe azwi cyane mu Rwanda rw'imyidagaduro gusa nakomeje kugenda mbyitegereza mbona arahantu namubonye usibye wenda kuba ari imwe mu mideli yamuritse ngo nakajisho twateremo yagaragaye muri filime y'umugabo witwa Bad Rama iyi filime yitwa Cold yasohotse ku itariki ya 13 Nzeri 2020 wenda nawe ushobora kuza kubyitegereza ndetse ni filime iri ku chaîne ya Bad Rama muri za filime yagiye asohora mu minsi yashize ni kuri chaîne ya The Man of course ni chaîne ya Bad Rama zimwe muri filime yagiye asohora mu minsi ishize za short movies zagaragayemo nk'umukobwa nka Keza Tereseki uyu mukobwa rero namubonyemo namwe ngo muraza kwirebera muraza kumbwira yes umunyamideri n'umunyamuziki wa filime kazi agiye gutangira umuryango reka tubifurize ishya n'ihirwe nta bindi yesu uko bimeze twabonye ino nkuru twifuza kwita tuyibasangiza mu buryo bwihuse ariko turifuza no kuganiriza Mico The Best mwenyewe akaza tubwira kari ku mutima we nyuma y'uru rugendo yeretse abanyarwanda ko yatangiye ese dutegereje ubukwe ryari cyane ko muri iyi minsi ubwo bitanoroshye COVID yabaye ikibazo yatumye ubukwe bubera hano ku butaka bw'u Rwanda buba buhagaritswe imihango yose kugira ngo habanze hanozwe hajye ku murongo ibijyanye no kwirinda COVID-19 ngo kuko bimeze rero Mico The Best yateye intambwe ni nyuma y'abandi bahanzi batandukanye mu minsi ishize bagiye bateye intambwe ndetse bamwe bashyira abana mu mago nk'uko dukunze kubivuga tumwifurije rero ko yazagira urugo ruhire ndetse ibirori bizakurikira ibi twabonye nabyo bizabe byiza mukomeze mudukurikire mukomeze mubane natwe mwinjire mu muryango mugari wa Iris TV aho kanda subscribe aho hasi
Yes, stamp button ubundi winjira mu muryango wacu ugukurikira ibiganiro n'inkuru tubategurira hano gatatu kuri gatatu umusukundi mukomeze mugubwe neza nshimire cyane abamaze kubikora nshimire na cyane n'abagiye kubikora ubu ngubu n'abatarabikora bakibitekerezaho no kuvuga ngo nukana subscribe mwese ndabashimiye mukomeze mugubwe neza imana ikomeze barinde ndetse ibagezeho cyangwa si bahe byinshi mwifuza mu buzima bwa hano ku isi ariko ikizaruta ibindi izabaha ijuru. Ciao ciao, ni Jado Tishimwe mwabanye muri kino kiganiro.